Saka kuri hari ndahurira gute? Umugabo njye ntabwo nabana n'uriya mugabo. Umugabo utazajya mu kabari ngo azambwire ibyavugiwe, umugabo utazajya mu isoko ngo azambwire ibyavugiwe nawe. Ese umugabo utagira ahantu ajya mu bandi bagabo ngo aze twicare ambwire ngo abandi bagabo bambwiye gutya na gutya? Sha, njye ntabwo nashobokana nawe. Mba nshaka umuntu unyihera inkuru rwose. Reka, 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 njye ntabwo nabana nawe rwose. Ubu se nabana nawe kuzageza ryari koko ankinga gusa? Uyu mudamu usagiye ndebera pe. Ubu kandi azi ngo hariya arahurira. Sha, ndamukingira n'icyumweru cyose, nibwo azamenya ko ndi umugabo, nta bagabo babiri mu rugo rumwe. Kanurire nigire mu rugo, nataza kungarura ntabwo nzamugarukira mu rugo. Ninde ukugarura? Umva, urarusohokamo ninjiza undi. Ahubwo niba no kucyura cyakunaniye, reka nkurize. Ngunyuriza? Ntabwo nkeneye kunyuriza, nta nkunga zawe nkeneye. Uko naciye mu idirishya nkagera ahangaha, ni nako ndibwurire ahangaha nkigendera nkagera mu rugo. Nutaza kungarura, njye ntabwo nzakugarukira mu rugo. Uzi se naciye hehe? Abagira iyo bajya baragenda. Ahubwo se kugera iwanyu nangahe ngo nguhe na tike? Enda voka, nta tike yawe nkeneye. Nawe kariya gahinja asize uzakonse. Ariko se madamu mwiza, koko mo turapfa iki? Kuzi ko naguterese nkagukoreshereza n'ubukwe rwose bukanagenda neza, abantu bakanabibona, none muransigira umwana. Urabizi nta bere mfite, niwe wamubyaye, mutwite amezi 9, none igihe cyo kumwonsa kirageze, utangiye kunjugunya. Kandi ikindi, kuri dayari ni kure, ntabwo napfa kugerayo. Nanagezeyo ntiwaresha umwana amata. Ahubwo njye numva icyaba cyiza ari uko waza tukabicoca. Ntabyo cocanya nawe, genda noneho umwonse wumva uko bimera. Ariko se madamu mwiza, ubundi mo turapfa iki, eh? Mwishyurira bonoma ukirirwa kuri televiziyo, mwishyurira umukozi kugira ngo ufashe imirimo yo mu rugo, ubundi bwite ni igiki kikujyanye? Ibinjyanye byo ni byinshi. Reba nk'umugabo wa Siliviya ava mu kabari akaza akabwira umugore amakuru yose yabereye mu kabari. Yaba ari n'inzoga iryoshye akamubwira ko yari iryoshye, yaba inanabishye akamubwira ko yari ibishye. Byajya mu nteko y'abaturage, byavuye mu baturage byose araza. Siliviya amakuru yose aba ayafite, ariko njyewe nicara aho ngaho nsigaye meze nkaho ndi. Ibyo bitaro byo byawe uzabijyane, ntabyo nkeneye rwose pe. Wowe nicyo ngicyo turi gupfa, nta nubwo tuziyunga na rimwe. Ariko murengwa wicaye nk'inzara koko. Ubu icyo ukeneye ni uko nza nkakubwira amakuru yavugiwe mu nama cyangwa mu kabari. Ese ubundi ugize ngo ntakwahiye ngo urye, we wabyumva ukabishobora? N'iwacu nararyaga. Umva wa mugabo, ntabwo uzi ko abagore dukunda inkuru nk'imfuku? Ubu se kutigeze umbwira ko wa mushiki wa Tomasi bamuteye inda akabyara impanga, nkarinda kubyumva mu gasozi? Ubwo wowe ubinyibwirira ntibyari bunyure, warangiza ukajya kunkangira. Reka nkubwize ukuri wa mugabo we, rwose ujye umbwira inkuru maze urebe ko ntabyibuha. Hapu, ese nibyo twapfaga? Ahubwo ngufitiye inkuru. Wumva se ahubwo mugabo wanjye nkunda, ngaho zimbwire rero. Uzi yuko ejo kuri sitade hazaba umupira w'abarozi n'abacuraguzi? Reka, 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 izo ntabwo ari inkuru. Njye ndashaka kumbwira umugabo yararwana n'umugore, inzu bateje cyamunara, abana bambaye bwake. Izo nizo nkuru ngewe nkeneye. Njye ntabwo izo ngizo ari inkuru, ndabyanze. Ariko Gaju, nawe ntukangure kuko wanguriye gutereta. Ahubwo se izo nkuru nuzumva zirakumarira iki? Hari ubwo ziri buguhahire? Umva Samu, ndakwiyamye. Aho kugira ngo umpahire ziriya nyama n'ariya makaroni untekerana biriya bikoko byawe bikaranze, wabireka ukajya uri kuzenguruka karitsiye yose, ubundi ukaza ukambwira inkuru. Ubundi se ntariye napfa? Ntago wapfa, n'ubundi waranduhije utwite, untuma umusozi w'ikinyugunyugu ndawuzana. Si inkuru ntumye, ngiye guhera mu isibo kugeza ku rwego rw'igihugu, nzazikuzanira zipfundikiye. Samu, ntubyivugiye? Zana ikaye tubyandike ko ntazajya mbura inkuru mu ifunguro ryanjye rya saa sita na nijoro. Ubundi nanjye icyo uzansaba cyose nzagikora. Ese madamu, ko twizeranaga kuva na kera tugishakana koko, ibi ni ibyo kuzanira inyandiko? Njyewe nkwijeje inkuru. Ntayo, reka nkwizere, ariko ndashaka ko uzajya ubanza ukamenyera inkuru z'abagitifu barya ruswa, abanyonzi, abashoferi n'abamotari buriza ibiciro bitari ngombwa, ukajya ku masitasiyo ukamenya ahantu esanse bayurije, byose nkabimenya. Noneho ikindi kintu, ndashaka ko uzajya winjira mu bacuruzi muri ariya maduka yose, ukamenya ukuntu abacuruzi bahenze ibintu, buriza ibiciro kandi atari ngombwa. Izo nkuru zose nkazimenya kubera ko hari ahantu nshaka kujya nzidepoza. Izo nkuru zonyine ntabwo zaba ziryoshye, ahubwo ngiye kongeramo n'inkuru y'abagore basinira mu kabari bakakanyaramo. Yesu we! Uzi ko nari nayibagiwe. Ahubwo shari, gira vuba ugende wambare inkweto, uhite ugenda vuba vuba ujye mu kabari n'ahandi hose unzanire inkuru. None se ndajya mu kabari nta mafaranga mfite? Oya, ibyo kurya saa sita turabifite. Ahubwo wowe fata amafaranga twari buhahishe nijoro uyajyane mu kabari ujya kuyanywera. Noneho nuvayo wowe unzanire inkuru. Numara kuzanira inkuru, ubwo ibya saa sita turabirya ari uko uhageze. Tugenda ahubwo. nafashwe n'ibibazo nk'umuntu mwiganye, siko wabinyuzeho utanansuhuje. Ingo z'ubu zigiye kuzadusaza. Nako tubyihorere, oya, sinjya kubyumva amatwi ya iyo ngingo, tuyisimbuka tubyihorere. Ariko se ko ufite umugore mwiza kandi witonda, zizagusaza ngo? Ariko ibyo reka tubireke, gusigaye ufite akazi keza, uraza kungurira. Ariko se nawe ntabwo wabibara pe. Ngurira umugore ibiryo byo kurya ngakunda yishime, yanze kwishima, gakeneye inkuru. Ariko tugere ngura icupa ritarenze rimwe. Aha nibyo nashakaga. Ubundi akazi keza nka kariya utakazanye ngo tukameneho amazi tukabyinirana n'ikindi kintu kizima waba ukoze. Uzi ko nanjye tukigana nibaga amafaranga iwacu, nkazana tukayaguramo amandazi, tukirirwa twirira. Nta kibazo, ibyo ndabyibuka. Kandi ngo gihe yiturwa indi, tugende ngura icupa rimwe rizira irya kabiri. Nanjye leta nkuhamo rimwe. Sawa, tugende. Rwose umugabo wanjye nahaye amafaranga nkambwira ngo nagende ajye kunzanira inkuru sha, akaba ageze aya masaha ataraza. Ubu ibyo ni amahoro ko ningenda ni njyewe wizize pe. Namubwira ngo nagende ajye kunzanira inkuru. Cyakora aya mateke, si amateke ko tuyateye vuba koko, barihora bariho koko. Ariko reka mpfe gukura, wenda hari igihe nasangaho iteke nkaza kuri mubeshyeshya. Gaju nkoze witekera itamaze n'icyumweru kuri kuye. Ndarikuye nyine. Nkoze uri kuriye. Tugiye kuyateka. Mu rugo rwanyu se naho inzara igihagera? Ariko mwazajya mureka gukabya. Kubera iki se inzara itahagera? Hari ubwo duhinga mu ijuru? Umugabo wawe afite akazi keza. Ariko abanyeshyari n'iminwa ruragerekana. Umugabo wanjye se niba afite akazi, nimwe mwakamuhaye? Niba nimwe munagatanga se, mushinzwe no kuza kureba n'icyo turi bwirirwe cyangwa turi burarire? Ndabiyamye. Ntabwo ariko tugatanga da, ariko yaba turagatanga uriya ntabwo namuha akazi kanjye. Ngo mwamwima akazi, mukamwimya se twabwirirwa twaburara? He, dore turiho turanazamura n'inzu. Shaka kumva, turaje tuzibubakire hejuru, amazi tuyacurika abagwa hejuru. Umva nkubwire, niba imvura igiye kugwa, sha, nimudacukura ibyobo bifata amazi, muraje murayatamo, nakomeza njya bameneho, nashaka azabatakare mu gihorihori. Nababwira iki? Muzubake, nimwashaka muzagende mwubake no kuri Nyiragongo cyangwa Sabyinyo. None se urarinda wubaka niba ufite amafaranga yo kubaka inzu, ukaba uri gutororoza amateke ataraganya? Ubwo amafaranga bamariye iki? Iteke uteye ejo bundi? Mukomeze mugende se nyine, mutambike ibyo binono byanyu, dore ko ibirenge byagizwe na mama. Uretse n'iyi nzira ndaje nyifate nyisibe, mpite nyishyiramo amahwa y'umushubi. Umva, inzira yerekeza hariya ntimuzongera kujya munyuramo. Mutambike ibyo birenge byanyu se nyine mugende. Twagiye, kereka ayo mawe yashyizemo agatimbura wowe. N'ubugambo bubi gusa bwirirwa bugira. Zirabishwi wantumye inkuru ndazizana none zirampitanye. Nyirabishwi wa murora unywere, umukobwa w'agakwerere, none urankambakambishije nyirabishwi we, bw'inzoga iryoha igiye gushiramo umunyinya. Nyirabishwi wa sebishwi, so yarakubyaye arakumpa, none nkuzaniye amakuru bishwi we. None iyi nkuru aje aririmba ngo atayibagirwa sha, irampitana pe. Ishobora kuba iryoshye kuza nanayiririmba. Ha! Reka ntegereze numve. Manyinya yanzanye inkuru nyirabishwi mukobwa wa Nyiragakwere, nkuzaniye amakuru. Mbese amakuru yazanye muri iryo cupa? Wapi, ntabwo nyizanye mu kibuni. Uzi inkuru nkuzaniye? Si wantumye inkuru zo mu kabari? Nyoko afashe so amukubita urushyi, amwongera umugeri, ubu tuvugane amukuyemo ijisho. Papa wawe n'ijisho moja. Ah, hey! Ayo makuru ntabwo wemerewe kuyatanga. Iyo uza uvuga ko Mukandori n'umugabo aribo bakuranyemo amaso, ukareka kuvuga ngo data na mama nibo ngo bicanye. Umva nkubwira, hari inkuru ushobora gutara ukayitara nabi ikagukoraho. Uretse nigende, nta n'ikintu tuzongera kuvugana gusa. Ikigabo kibi tsindwa n'Imana.